плаче, за замиру тіра. Зусові зуму я вже, замиру мутхарі, озенші рагалі танді рамагуру. Ніхове рутаре бані алає, ніхове мірінджіє, Imana data na mwana na roho mutagatifu amina inema y'umwami wacu Yesu Kristu ushakashaka intama zazimiye akabona nabaciye bugufi nka zakeho urukundo rw'Imana data yabuganije mu mitima yacu twese abatuye isi n'ubusabane ku roho mutagatifu uyobora abagaragu n'abajabe bihorane namwe namwe kandi mbavandimwe dukomeje rwa rugendo tugeze ku munsi wa 16 mu minsi twihaye kugira ngo dusabe Imana yakire mu bayo yakire abagaragu n'abaja bayo cyane cyane ihereye kuri Esperance Mukashema umuryango abantu bose bo mu muryango we ndetse nabiciwe igakurazo n'abandi banyarwanda baguye ahantu hanyuranye kwangerero ibyaha byacu kuko nirwo rupfu rubi urupfu rwo gupfa ku mutima umuntu agapfa mu bwenge nirwo rupfu rubi rwose kwangi ibyo byaha kugira ngo dushobore kumva ijambo ry'Imana duturi igitambo cy'Ukaristiya dufite umutima usukuye nemereye imbere y'Imana data ushobora byose nimbere yanyu kuko natumiye rwose mu byo natekereje mu byo nakoze no mu byo niringagije gutunganya kuko naracumuye rwose nicyo gitumye ninginga Mariya mutagatifu umubikirite n'abamarayika bose n'abatagatifu bose namwe bavandimwe ngo munsabire kuri Nyagasani Imana yacu Imana ishobora byose nyiri impuhwe nyiri imbabazi nitubabarire dukize ibyaha byacu isa n'ibikomere byo ku mutima n'ibyo ku mubiri maze kuri wa munsi Imana yagennye mu bushake bwayo izatwinjize mu bugingo bw'iteka amina nyagasani tubabarire Kristu tubabarire Kristu tubabarire nyagasani tubabarire nyagasani tubabarire dusabe Mani horaho kandi ishobora byose mu ijambo ryawe ry'agatangaza uyu munsi uraduhishurira ko abakuze bagombye kuba urugero rw'abakiri bato bakirinda kuba ikigusha bakirinda kuba imitego ituma abakiri bato badandabirana mu gihugu cyacu kitakigira abakuru kitakigira imigenzo
tureba n'ubugwaneza utubabarira ibyaha byacu ubabarire nabo bakuru bafite aho kuyobora abato ahubwo babayobya bababibamo urwango n'amacakubiri uyu munsi nyagasani uraduhishurira ko ushakashaka abaciye bugufi cyane cyane iyo bagushakashaka biyemeza kugukunda no kugukorera nka Zakewo uyu munsi turi bwumve mu ijambo ryawe natwe rero nyagasani tugutuye imitima yacu tugutuye ibyacu n'abacu kugira ngo tubere ubuhungiro wo ubaho ugategeka iteka ryose amen isomo ryo mu gitabo cya kabiri cy'Abamakabe Eleyazari ahorwa ukwemera Eleyazari umwe mu bigishamategeko ba mbere umuntu ushesha akanguhe akagira n'uburanga butangaje bamuhatira kurya inyama z'ingurube bazimutamitse ku ngufu ariko we ahitamo gupfana ishema aho kubaho mu kimwaro yijyana ku bwende bwe aho yagombaga gukubitirwa abanje gucira ibyo bari bamutamitse mbese abigenza akintwari zose zemera guhara amagara yazo aho kurya ibyo biribwa bitemewe n'amategeko abari bashinzwe gutegura ibyo biryo bitemewe n'amategeko bamujyana ahiherereye kuko bari baziranye kuva kera bamugira inama yo gutumiza inyama kuzo ataziraga kurya kandi ngo azitegurire ubwe bize kuba nkaho ari inyama z'ibitambo nkuko umwami yabitegetse nabigenza atyo arabarokotse urupfu bamugirire neza abikesheje ubucuti bari bafitanye kuva kera ariko Eleyazari afata icyemezo cya kigabo gikwiranye koko n'igihe yari agezemo n'ubukambwe bwe n'imvi zaziye mu muruho kiberanye kandi n'imigenzereze iboneye yari afitiye amategeko y'Imana nuko kubera ibyo byose abasubiza asaba ko bamwoherereza bidatinze ikuzimu yungamo agira ati ntidukwiriye kuryarya n'iyi ngano yacu hato abenshi mu rubyiruko batavaho bemera ko Eleyazari umukambwe w'imyaka 90 yakiriye imigenzo y'abanyamahanga maze nabo bikabaviramo kuyoba babitewe n'ubwo buryarya bwanjye ngo aha ndarwana kuri iyo minsi mike sigaje imbere mbikoze naba nkururiye ntyo ubwandure n'ikimwaro ubukambwe bwanjye byongeye kandi niyo narokoka iki gihano cy'abantu nabaho cyangwa sinapfa sinazarokoka ikiganza cy'umushobora byose nicyo gituma ubungubu ndamutse mfanye ubutwari naba mpesheje icyubahiro ubukambwe bwanjye nkaba nsigiye urubyiruko urugero rukomeye rwo gupfa kigabo ngapfa ku bwende bwanjye kandi mbikuye ku mutima mbigiriye amategeko yubahwa kandi matagatifu amaze kuvuga atyo aragenda ajya aho yagombaga gukubitirwa abari bamushoreye ya neza bari bamufitiye mbere ihinduka inabi kubera ko ayo magambo yari amaze kuvuga ndetse bo ku bwabo bibwiraga ko ari ibisazi igihe rero agiye guca kubera inkoni zari zimaze kumurembya avuga aganya ati nyagasani uzi byose ku buryo butunganye urabona neza ko nari nshoboye kurokoka uru rupfu none ariko nkaba ntegereje umubiri wanjye ubu bubabare butavugwa bw'inkoni nyamara mu mutima wanjye ndababarana ibyishimo kubera igitinyiro ngufitiye nuko apfa atyo
urupfu rwe rusiga urugero rw'ubutwari n'urwibutso rw'imigenzo myiza atari ku rubyiruko rwonyine ahubwo ndetse no ku mbaga nyamwinshi y'Abayahudi. Twakire neza ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Uhoraho uringa binkingira ni wowe shema ryanjye. Uhoraho uringa binkingira ni wowe shema ryanjye. Uhoraho mbega ngo abandwanya baraba benshi ni benshi bampagurukiye ni benshi bamvugiraho ngo nta gakiza ateze ku mana. Uhoraho uringa binkingira ni wowe shema ryanjye. Nyamara wowe uhoraho uringa binkingira ni wowe shema ryanjye ni wowe nkesha kwegura umutwe ndangurura ijwi ngatabaza uhoraho maze akansubiza ku musozi we mutagatifu. Uhoraho uringa binkingira ni wowe shema ryanjye ndaryama ngasinzira nageraho ngakanguka igihe cyose uhoraho niwe unshyigikiye sintinye icyo gitero cy'abantu banguse impande zose. Uhoraho uringa binkingira ni wowe shema ryanjye. Alleluya, alleluya. Alleluia, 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 alleluia. Ijambo ryawe nyagasani ridutera umwete mu kwemera rikaduha kwizera tukarushaho kubabana beza. Haleluya, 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 haleluya. Nyagasani Yezu nabane namwe. Namwe kandi muhorane. Inkuru nziza ya Yezu Kristu uko yanditwe na Luka. Muri icyo gihe Yezu ageze i Yeriko yahuranya umugi nuko haza umugabo witwa Zakewusi yari umutware w'abasoresha akaba umukungu agerageza kubona Yezu ari we ariko ntiyabishobora kubera imbaga y'abantu kandi akaba yari mugufi. Arirukanka abacaho maze yurira igiti cy'umuvumu agira ngo abone Yezu wari ugiye kunyuraho. Yezu ahageze yubura amaso aramubwira ati Zakewusi manuka vuba kuko ngomba gucumbika iwawe uyu munsi. Nuko amanuka bwangu amwakira n'ibyishimo. Ababibonye bose barijujuta baravuga bati yagiye gucumbika ku munyabyaha. Nuko Zakewusi yegera nyagasani aramubwira ati rwose mwigisha kimwe cya kabiri cy'ibyo ntunze ngihaye abakene niba kandi hari uwo namuguje ndamusubiza iby'inshuro enye. Yezu niko kuvuga ati uyu munsi umukiro watashye muri iyi nzu kuko uyu nawe ari umwana wa Aburahamu. Koko rero umwana w'umuntu yazanywe no gushaka no kurokora ibyazimiye. Iyi ni inkuru nziza ntagatifu.
Bavandimwe tumaze kurenga kimwe cya kabiri cya ya minsi twihaye ni nk'umwanya wo kureba imbere n'inyuma aho duturutse tugareba aho tugeze kugira ngo twisuzume tureba niba koko marato turi kwiruka tuyigendamo neza amasomo arabidufashamo ku buryo bw'ikirenga duhereye kuri Zaburi ituhoraho ni wowe niringiye ni wowe shema ryanjye turasabira mukashema tukibuka ko ishema ryacu ari Uhoraho nawe twamuragije Uhoraho niwe shema rye niwe shema ry'abanyarwanda ubwo ntitwabura no kwibuka cyuma wari ufite ishema TV abandi n'abandi benshi cyane dushobora gutekereza muri uyu mwanya murumva ko ni umwanya twagombye kureba imbere n'inyuma tukareba aho tuvuye tukareba aho tugeze tukareba naho tugana umu magambo make umuntu yavuga ngo aho tuvuye ni kure ariko naho tugana ni kure ni ngombwa rero kongera gushyiramo akabaraga kugira ngo tujye duhurira kuri uru rubuga rwacu twiyemeje guhuriraho kugira ngo dusenge dusabire u Rwanda n'abanyarwanda dusabire Kiliziya yaciwe umutwe gakurazo kugira ngo bashobore kuyigarurira abakunda gusoma ari umunyamakuru wabyanditse mu Mudage arabisobanura cyane ko ngo FPR za mu Rwanda ari ifite gahunda yo guhorera kuko Kiliziya ngo niyo yakuye ubwami bavugaga ko ariyo yasenye ubwami iza ishyigikira ngo abashakaga demokarasi ishyigikira Parmehutu iratsinda bagarutse rero bafite uwo mujinya bavuga bati tuzayisenya tuyisimbuze ya madini yandi cyangwa nina guma aho ngibe nka Kiliziya imeze nk'iyo muri mu gihugu mu Bushinwa Kiliziya mu Bushinwa muzi ko ni Kiliziya ya leta cyangwa simeze nk'abangirikani Kiliziya y'abangirikani bayita y'abangirikani kuko umwamikazi ni wiyobora ni wihamabwiriza ariko kugeza uyu munsi muzi ko nabo hagati yabo uyu munsi ntibumvikana kubera ikibazo cyo guha abagore b'upastoro n'ubusenyeri n'ikibazo cya kijyanye no gushyingira abahuje imitsina ibyo ni byinshi kumva ko amasomo y'uyu munsi yatujyana hano kure cyane ariko reka twigumire ku ngingo imwe yonyine urubyiruko turaruhe rugero urubyiruko turarwereka ikihe cyerekezo urubyiruko turarubwira iki duhereye rwose ku bitari kure tubanze turebe ibyo turi kubona uyu munsi urubyiruko rwarabeshwe bihagije rwashyizwe mu gihu cy'ibinyoma ndengakamere urubyiruko rw'abatutsi FPR yarubeshye yuko yarurokoye ishaka kurwereka yuko bagomba kuyiramya no kuyipfukamira kugira ngo bagire ubuzima ariko baje kuvumbura yuko FPR yababeshye ababivumbuye ba mbere ni ba Kizito Mihigo abo yarabishe ababivumbuye ni ba Mihigo Nyamihirwa abo yarabahitanye ababivumbuye ni ba Karasira bagiye kubura mu buroko ababivumbuye ni ba Idamange barafunze abatarabivumbuye ni ba bande ejo bundi yahurije mu Ruhengeri ibaha amatelefone ngo kugira bahangane n'abari kuri za YouTube babatuka ibitutsi bimwe numvise ejo hari umugabo numvise ashaka kuvuga ngo abari hanze nibo batukana uriya akayezu barande bitonde nge ndashaka ndabivuze ku mugaragaro kandi nzamukuraho ikiganiro muri iyi minsi kuri radio zimwe zizo uko umuntu akomeje gutangira kuvuga aziko tutamuzi ari imanza atazo mu Rwanda nge nzanabereka amafoto uko ibintu byo mu Rwanda ndabikurikirereka ari cyaci imanza naburi ari kwiga ukariga kuri virusi ya FPR akaza akabeshya abantu ngo nungari mu position abantu bakamwiruka inyuma ugasanga ahubwo baranamwumva nibyo ari kuvuga rimwe na rimwe abeshya akayezu ro yabeshye ngo yatuje ngo Tito ngo ntagare banditse zira message zihamagara abantu inzangano zihamagara abatutsi kwanga abahutu cyangwa abahutu kwanga abatutsi kugira ngo rwa rwango rwari ruriho muri 94 rugaruke rwa hagati abahutu n'abatutsi bari bonyere bamarane nibashaka kwica bimwe matata yatubwira gushize atuka ko yavumbuye umugambi mubisha wo kongera gukora indi genocide FPR ategura abibona mu biganiro n'abantu barabimuhishurira ariko matata yagiye ku radio arabivuga none rero ndagira ngo bavandimwe dutekereze neza turebe ibintu bibi umusaza nka Tito atinyuka kazana ku mbuga akohereza urubyiruko ashaka kururoga
uretse twamwitiranye naye ezaruvuga ati ntabwo nimbizanye ntabwo nshaka gusigura urubyiruko nubeshye ngo nari inyama z'ingurube bazagenda bandwaye nabi none murebe si no kurya inyama z'ingurube ahubwo ni ugutanga ubutumwa buroga urubyiruko buroga abantu nimundebere kardinale Kambanda kuko turi no muri kiliziya nabo iyo ukomye urusyo nkumba n'ingasiye barabaza ati tubwire kuri Congo byagenze bite ati Congo ntacyabaye nta muntu wapfuye muri Congo ati bacuye bagomba gucyura abandi bose barongera barahunga abandi bari mu mashyamba agahakana mapping report ibintu byawe ni byakozwe na umuntu wize umuntu uzi ubwenge agahakana ibintu byakozwe na roho ubwo rero ndagira ngo bavandimwe turebe ko dufite kiliziya irarwaye politike yacu irarwaye twebwe twagombye kwisuzuma turashaka gusinyira icy'urubyiruko Elia zari hari aratubwiye kandi yatubwiye ntabwo yaciye kure ati ntidukwiye kuryarya ntidukwiye gusigira urubyiruko ibintu bidafite gahunda ibintu byo kubeshya urubyiruko ibyo rero kugira ngo tubigereho bagombye kumva umugani w'Abarundi hari umugani w'Abarundi uvuga ngo aho kubimbwa n'ubimva aho kugira ngo mbikigwari na kamera ngapfa aho kugira ngo mbone ingororano mpabwa aho kugira ngo mbone ingororano mpabwa nuko nabeshye nahagarara kukuri ibyo nkeka ko nibyo mama Esperance yatweretse ni nabyo abandi nkawe bagiye batwereka guhagarara kukuri ukemerwa gupfira aho kugira ugapfa neza byo kizito yatubwiye muri cya gitabo cy'eti Rwanda kunda ubumwe n'ubwiyunge uzapfe mu mahoro uzapfe wishimye ariko uzi gupfa wicuza uvuga ngo ngiye narahemutse hari abanyarwanda benshi bahemutse bakwiye gushyira hasi bagasaba imbabazi ku mugaragara amanywavu noneho iyi zaburi rero yo nababwiye iraryoshye cyane reka ndebe amagambo meza arimo nyagarukeho ubundi kujya ku ivanjiri nayo tureba ibi amagambo make cyane zaburi iti Uhoraho uri ingabo inkingira wigira ubwoba nere kugirwa twere kugira ubwoba bwo kuba inyangamugayo bwo kuba abantu beza bwo kwerekana urukundo rwo kwerekana ko kiliziya ivanjiri imana ya Yesu Kristo yaduhishuri aho kugira ngo tubone ibya mirenge aho kugira ngo duhabwe ubukire ariko ubukire bwubatse ku rupfu ruzoreka imbaga ejo cyangwa ejo bundi dusaba imana kugira ngo itubabarire ibicumuro byacu ibabarire u Rwanda n'abanyarwanda ibabarire kiliziya ibabarire abapadiri abasenyeri abayihaye imana bose bemera gukorera mu kwaha kw'abanyapolitiki bica umuntu wese wica abari mubi abagomba kugira kubwirwa ko yica ndagira ngo mbabwire ubushize mwabonye bavuga kuri padiri narabohereje umupadiri mwiza cyane uriya mupadiri witabye imana wari wakoreye muri gikongoro agakora n'ubutumwa muri Ruhengeri de Jean Brin hari agatabo kasohotse mu Rwanda kandi kishijwe n'abantu bo muri FPR bagarukira gusa ku byo yakoze muri 1963 muri ya myaka icyo gihugu yarengeye abatu uko yarengeye abatutsi bahigwaga uko yarengeye abatutsi bashaka kugirwa nabi ariko bagera ku byo yakoze igiye FPR yatsembatsembaga abantu mu Ruhengeri muri za yarya muri za cyanika mu Murera ibyo ngiye nta kintu bakubwira byo rabigisha pe bakabirenzaho ukagira ngo ntacyabaye de Jean Brin yabaye intwari hose yari niyitahire mu mahoro uwo niwe mupadiri dukeneye niwe musaseridoti kwasabira kugira ngo kiliziya y'u Rwanda ibone abasaseridoti nkabo ibone abihaye imana nkabo ibone abarayiki nkabo n'ababikira nkabo izo ntwari turazikeneye ku ivanjiri rero ndagira ngo turebe duhere kuri ya ngingo twihaye yo kureba uko Uhoraho ariwe uturagira ariko akaba ashaka ko twaba intangarugero turebe urugero rw'uyu muntu bita Zakewusi. Uyu Zakewusi ngo yari umukuru w'abakoresha koro w'abasoresha. Ni ukuvuga ko yari umugambanyi
kuba Yahudi ari umugambanyi kuko yakaga imisoro bene wabo ayishyira Abaromani ariko kubera ko mu buryo bwo gusoresha butari uburyo buzwi washobora kugira kongeraho kugira ngo nawe ugire akwicira mu mufuka wawe icyo ni cy'abantu babazizaga babazizaga yuko bakoreraga abanyamahanga ariko bakaniba ariko we afite n'akandi kantu gato ni mugufi arashaka kureba Yesu ariko aho kugira ngo amubone abantu bakanamukingirira buri ashobora kuba nabubwira ati ntukapfumubonye wa n'ukuntu dushwaka imisoro ushaka reka tugukingize ntabwo uri bumurebe ntabwo umubona ubwo we abonye ko bimeze gutyo akora ibintu nk'iby'abantu mu ndebera ikintu yakoze agenda yiruka ajya kurira igiti ni nk'umwana ibyo twabikoraga turi abana twagiye kureba umupira nka Rayon Sports biri gukira cyangwa se batwabuze kwinjira muri stade tukurira ibiti tukawureba turi hari mu biti na Zakeusi nibyo akoze orchestre irimo arabaje guturanga ku iseminari batatwemereye kwinjira tukurira ibiti kuko bacurangiragamo imbere tukabireba nyine tukaba turi kurebera hariya mu giti Zakeusi nawe nibyo akoze twebwe ariko impara ntizigeraga zitureba zituwe ngo nimuze cyangwa Rayon Sports cyangwa se Mukura ngo twebwe ngo nimuze kuri stade barakiraga bakaratwihorera kuko nawe twitaga Yesu we aramusanza aramureba aramwitegereza aramureba ati Zakeusi manuka uyu munsi ndarari wawe twakuramo izihe nyigisho rero kugira ngo dushake umwanzuro w'uyu munsi kandi dushimire n'Imana umwanzuro wa mbere ukomeye nuko abanyarwanda batagombye kugira ipfunwe kuko FPR yashatse ko abanyarwanda bose bagira ipfunwe cyane cyane abo mu bahutu bose babita ngo ni intera hamwe iryo pfunwe bashatse kubashyiramo no kubahezamo nibarivemo utaragize icyaha akora utarishe utaragambanye nabe mu ipfunwe ikindi Zakeusi arimo arareka ba bandi bamukingirizaga banga yuko amureba Yesu aramubwira ati manuka uyu munsi mu giti ndajya kurari wawe ndashaka kugira ngo abacika cumi nabo bazakurikira iyi misa bazatekereze abacika cumi b'abatutsi kuko n'abahutu barimo abacika cumi ni benshi bazakurikira imisa bamwe bishwe ngo ni abacika cumi bakumva yuko bagomba kwihorera bagomba kugira nabi bagomba ko bagomba kwica no gukiza bamenye yuko FPR nta nshuti igira iyo utayikorera iyo utayifitiye akamaro irakurimbura Yesu uyu munsi yatubwira tugira ati yaba Zakeusi yaba utereze Zakeusi ndashaka kurari wawe kuko naje guhagakiza abana ba Isiraheli naje guhagakiza abana b'Imana mwese naje guhagakiza abanyarwanda naje kubaha bya bindi kizita turirimbira ngo ndu umuntu ijibanziriza ndu umunyarwanda tuba abantu nyabantu tuzaba abanyarwanda beza tuzaba abakirisitu beza ngo bwa bukirisitu buze bwunganira ubunyarwanda ubukirisitu bwunganira ubumuntu maze tuzavugurura igihugu cyacu tugere mu gihugu Imana yaduhaye cyiza cyane tugiture nta umurara yikanga nta numwe uhahamutse nta numwe wumva yuko ari kamara nta wumva yuko ari nyirandamba twese turi abana b'u Rwanda twese turi abavandimwe twagombye kumva ko nta numwe ugomba guhezwa ku byiza by'igihugu Imana yaduhaye maze rero abavandimwe n'inshuti bageze ku Mana abadutanzeyo badusabire ba Rugamba Sipiriyani ubungubu dushobora kumukoresha dusaba itangaza nk'umugaragu w'Imana n'abandi benshi bariyo abatagatifu b'Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi ni benshi cyane nitwababara nibadusabire kugira ngo tuzubake igihugu cy'abantu biyunze n'Imana biyunze hagati nk'abavandimwe kandi nabo ubwabo biyunze muri bo ubwabo nk'abantu nyabantu nyagasani Yesu nabane namwe tugiye gukomeza dutura igitambo cy'Ukaristiya maze indirimbo idufashe gutura iki gitambo no kwitura natwe twiture nyagasani nk'umugati nyabuzima twiture nyagasani kuri ya magambo tuvuga ngo umusaserdoti avuga ngo iki ni umubiri wanjye ugiye kubatangirwa iki ni amaraso yanjye agiye kubamenerwa buri wese yumve ko yamenera amaraso ye abavandimwe n'inshuti kugira ngo tugire igihugu cyiza yumve ko yatanga umubiri we kugira ngo tugire amahoro
tugire umudendezo dukore duturerere iki gitambo bavandimwe nimusabe kugira ngo iki gitambo cyanjye ari nacyo cyanyu kinyura Imana Data ushobora byose nyagasani niyakira igitambo tumuhereje ngo gishyirira n'ibisingizo n'ikuzo kandi kitugirira akamaro kikagirire na kiriza yose ntagatifu dusabe Nyagasani Mani horaho nyirubuntu budashira uduha ingero nyinshi cyane mu bantu bose abakuze n'abato bagira ubutwari bwo kudahemuka no kutaryarya uyu munsi waduhaye urugero rwa Eliyazari n'urugero rwa Zakewusi wisubiyeho agasubiza abo yambuye abo yibye bose akabasubiza ibyabo akemera no gutanga kimwe cya kabiri cy'ibyo yari atunze kugira ngo agaragaze neza ko gusangira no gusaranganya ari byo bigaragaza ababaye abantu ngo abasangira ubusa bitana ibisambo akaba ari bo barwana batazi ko baboshwa n'inzara nyagasani duhe kumenya gusangira no gusaranganya ibyiza waduhaye maze ituro tuguhereje ribe intandaro natwe yo kwitangaho igitambo kubwa Yesu Kristo umwami wacu amina nyagasani Yesu nabane namwe nawe kandi muhorane kwerekeze imitima yacu ku by'ijuru erekeje kuri nyagasani dushimire nyagasani Imana yacu birakwiye kandi biratunganye ni koko birakwiye kandi biratunganye ni ngombwa kandi birimo agakiza ko tugushimira iteka n'ahantu hose nyagasani dawe nyir'ubutagatifu mani ishobora byose ugahoraho iteka wowe wohereje umwana wawe gushakashaka bazimiye kureba bicwa n'ipfunwe hirya no hino kugira ngo abavane mu ipfunwe abavane mu guhezwa abavane mu gushyirwa mu kato kugira ngo abereke acumbike mu ngo zabo no mu mitima yabo nyagasani we wazanywe no guhumuriza
ababeshwa yuko bari kwibere kandi baragizwe ibikoresho abo bose urabafite mu biganza byawe muri iki gitambo nicyo gitumye mu kwemera n'ukwizera tugufitiye tutinyutse kwifatanya n'abamarayika n'abatagatifu bawe turirimba ubudahwema tuti ijuru n'isi byuzuye ikuzo ryawe ndahabwa impundu mu ijuru hasingizwuje mu izina rya nyagasani nahabwe impundu mu ijuru koko uri nyir'ubutagatifu nyagasani ukaba n'isoko y'ubutungane bwose noneho mu byo wacu usaba ngo usakaze rwawe kuri aya maturo maze uyatagatifuze kugira ngo ahinduke atubere umubiri n'amaraso bya Yesu Kristu umwami wacu igihe yari agiye kugabizwa ububabare n'urupfu ku bushake bwe igihe yasangiraga n'inshuti ze yafashe umugati arashimira arawumanyura nuko awuhereza abigishwa be avuga ati nimwakire maze muryeho mwese iki ngiki koko n'umubiri wanjye ugiye kubatangirwa nkuko yari amaze kubigenza barangije kurya afata inkongoro nanone arashimira nuko ahereza abigishwa bavuga ati nimwakire maze munyweho mwese iyi ngiyi koko ni inkongoro y'amaraso yanjye y'isezerano rishya kandi rizahoraho iteka agiye kumenerwa mwebwe n'abandi bose kugira ngo mugirirwe imbabazi z'ibyaha ibi mushye mubikora biba urwibutso rwanjye iri niyobera rikomeye ry'ukwemera turamamaza urupfu rwawe nyagasani tugambye izuka ryawe kugeza igihe uzaza mu ikuzo none rero nyagasani mu gihe twibuka urupfu n'izuka by'umwana wawe tugutuye umugati utanga ubugingo hamwe n'inkongoro washatse ko inkongoro y'umukiro tugushimira ko washatse ko tugushengerera kandi tukaguhereza aya maturo turakwinginze nyagasani uhugukire ituro rya kiliziya yawe turi gutuye dufite umutima wiyoroshya kandi ucisha bugufi nk'uwa Zakewusi turi gutuye twuriye igiti nyagasani Yezu yaduhaye tugomba kurira iki gitambo kizima kugira ngo turebe ko nyagasani ubwe yatureba ni muwe n'ubwuzu akaza gucumbika iwacu gutuye iki gitambo dusabira mbere na mbere papa wacu Francisco abepiskopi bose cyane cyane abagushakashakana umutima utaryarya kandi bagakorera imbaga yawe uko babishoboye tugutuye abakirisitu bose natwe twese abagaragu bawe n'abaja bawe duturi iki gitambo urumve amasengesho twagutuye dusabira abawe bakwitabye cyane cyane uyu munsi turasabira Esperance Mukashema turasabira Sisi na Sipiriani turasabira Sheja turasabira abiciwe bose igakurazo kandi Imana uyu munsi tugutuye twiyoroheje abaguye mu cyahoze kitwa Kibuye cyane cyane abaguye Inyange Imana nyagasani reba n'ubugwaneza abo bagaragu n'abaja bawe wahamagaye kugira ngo abageze iwawe badusabire abakiri mu rugendo rugana ijuru ubakire ugiriye amasengesho ya kiliziya yawe natwe twese abagaragu bawe n'abaja bawe twizeye impuhwe zawe zahebuje ugirira amasengesho umubyeyi Bikira Mariya avuga dusabira nyina wa jambo w'ikibeho Yosefu mutagatifu mugabo udahinyuka intumwa zawe ntagatifu n'abandi batagatifu bose bakomeje uko byagiye bisimburana nuko hamwe nabo tuzagusingiza tukurata ku bwa Yesu Kristu umwana wawe dawe Mana ishobora byose icyubahiro cyose n'ikuzo ryose bishyikirizwa na Kristu kabihabwa hamwe no kabiherwa muri we mu bumwe bwa Roho mutagatifu uko ibihe barabisimburana iteka amin nk'uko twabibwirijwe n'umukiza akabidutegeka dusenge tugira tuti dawe uri mu ijuru izina ryawe niryubahwe ingoma yawe yogere hose icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ridutungure duhe none utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho ntuduterane mu bitwoshya ahubwo dukize icyago amin nyagasani turakwinginze udukize ibyago byose ibihe turimo bisakazemo amahoro
impuwe zawe ziturengere dugize cyacyo ziturinde n'amakuba yose mu gihe tugitegereje amizero mahire no kuza kumukiza wacu Yesu Kristo kuko ubwami n'ububasha n'ikuso ari bya nyagasani iteka ryose nyagasani Yesu Kristo wabwiye intumwa zawe uti mbasigiye amahoro mbahaye amahoro yanjye ntiwite ku byaha byacu ahubwo wite ku kwemera kwa kiliziya yawe maze ku bushake bwawe ku rukundo rwawe n'ubuntu bwawe uduha amahoro cyane cyane amahoro y'umutima ya yandi nta kintu na kimwe gishobora kuyahungabanya maze utubumbire mu bumwe wo kubaho ugategeka iteka ryose amina nimugire iteka amahoro ya nyagasani nayahorane namwe amahoro ya Kristo mu rukundo ama w'Imana uhazwa roho munsi y'ibirenge byawe Yesu wanjye ndagupfukamiye kandi mbikuye ku mutima washegeshwe kandi wihana ngusabye imbabazi nemeye ko njyewe wese ndi nk'ubusabusa imbere y'ikuzo ryawe rihebuje ntacyo ndi cyo ariko ndagusenga mu isakramentu ry'urukundo rwawe ndakuramya muri ukaristiya irenze imyumvire n'imivugire ndifuje kukwakira mu byumba byose by'umutima wanjye ukennye kandi ukeneye impuhwe zawe ngutuye roho yanjye kugira ngo unyuzuzemo umunezero wo kuguhabwa mu masakramentu yawe ndashaka kubana nawe no kukwakira buroho ngwino unsange kuko nanjye nje ngusanga yewe Yesu wanjye urukundo rwawe ni rugurumane mu buzima bwanjye bwose haba muri ubu buzima yewe na nyuma y'urupfu nakwemera nakwizera kandi ndagukunda uko ibihe bizahora bisimburana iteka amina dusabe nyagasani Imana tugushimira ifunguro twahawe ry'umubiri n'amaraso bya Yesu Kristo tugushimira ijambo twahawe ritubohora kandi ritwereka inzira ikugana ureba n'ubugwaneza u Rwanda n'abanyarwanda nk'uko warebye Zakewusi ukaja guturiwe na nyagasani Imana iyereke abanyarwanda aho bari hose kugira ngo ubereke kuri kugendana nabo kandi kubakunda ibyo tubisabye twize kubihabwa kandi twabyakiriye kuko twabisabye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amina amina ndakuramutsa Maria ujine muhorana n'Imana wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyara singizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana uraje dusabira twabanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira amina nyagasani Yesu nabane namwe nawe kandi muhorane ushobora byose nabaho umugisha abarinda icyago n'ikibi cyose icyaha n'igisa nacyo abarinda ubuhemu no guhemu ku buryarya abarinde guhemukira urubyiruko no kurwigisha ibidakwiye ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina kwakire igitambo gitagatifu tugume mu makuru ya Yesu Kristo yahorane namwe
Zazamwirukira.